Thank you. Mwiriwe mwese aho mwerereye abari muri Amerika, muri Afrika, Australia, muri mu Burayi ndabiyegereje kabisa hano kuri EMB Entertainment Show kugira ngo mukomeze mubane natwe muri biganiro byacu tukora bya buri munsi cyangwa se bigenda bigaruka uko bwije nuko bukeye. Ndagira ngo mbiyegereze abari mu rugo, abari kureba kuri televiziyo, abari watchinga ku matelefone yabo, ndagira ngo rwose biyegereze kandi kaze mu kiganiro cyacu tugiye kugirana aya masaha. Imana ibagirire neza kabisa, muri abantu beza, ndabashimira kuntu mushigikira ino entertainment. Rwose kabisa bivuye ku mutima, biranshimisha kandi abikunda cyane. Abatuyatandukanye, abakoze subscribe, abakora comments, abatwungura ibitekerezo, abaduhamagara, kabisa muri abantu bagaciro, ndabashimiye rwose. Uyu munsi ndagira ngo tuganire ku ngingo imwe cyangwa se zibiri kandi z'agaciro cyane bitewe n'ukuntu byumva na opinion yawe. Ntabwo ari ngombwa ngo byumve kimwe n'undi wese, ufite uko byumva n'undi afite uko byumva. Rero ibyo tugiye kuganiraho akanya gatoya kugira ngo ducunguze uburyo umwete. Hano muri Amerika cyangwa se muri Afrika hari ikintu gize imisi gitrending, nico ngira ngo mvugeho gatoya. Hari abantu basigaye bava hano bakaja gukora amakwe muri Afrika, kabona abandi cyane cyane bava hano ni bafite ikibazo n'icyo tugira ngo tuvugeho bunone Amerika no kanya. Abo bantu bari guteza jam kubera ko bava hano bakaja gukora ubukwe muri Afrika. Turagira ngo twibaze ku bintu bibiri, haba habuze iki hano muri Amerika kugira ngo aje muri Afrika. Tese koko n'urukundo nyarwo ubukurikiye muri Afrika cyangwa hari ikindi ukurikiye muri Afrika, cyangwa se umukobwa wemerera umuhungu uvuye hano muri Amerika, koko n'urukundo nyarwo umwemereye cyangwa hari ikindi ukurikiye kiri behind iyo relationship yanyu. Nicyo tugira ngo tuvuge ko ari abantu benshi bigize iminsi biri kurakaza, nibo ngira ngo mvugire uyu munsi wa none. Kandi ndagira ngo wowe kubyumva birakureba, nushaka kubyumva neza cyangwa se ubyumve nabi, ariko uko byumva ntabwo ari ngombwa ko ubyumve kimwe na magenzi wawe uko byumva. Ufite uko byumva nawe afite uko byumva. Urumva hari abajam bazavana muri Amerika bananiranye badashobora kubona umugeni hano muri Afrika, muri Amerika, kandi abageni buzuye hano ari abana beza rwose kandi bafite uburanga beza, bafite n'urukundo, bakabacaho bakaja muri Afrika. Muri Afrika bafite ikibazo, abakobwa tibagikunda abongo muri Afrika mpaka umuhungu hano muri Amerika. Cyo ni ikibazo gikomeye cyane. Mugende mwongere mwisubireho, mwubake wa muco wanyu wahoze kuva kera kose. Ntabwo ari ngombwa ngo ushake umugabo muri Afrika cyangwa se muri Amerika ngo niho urugo rwawe ruzatungana. Ntabwo ari byo. Ushobora gushaka umugabo wawe aho ngaho muri Afrika mugatangirira ku zero, Imana ikabazamura. Apana kuryoherwa n'amafaranga utakoreye tazi ntanto ari kuva ngo kubera ko umugabo ari muri Amerika ngo nugiye gushaka. Cyo kintu kabisa abana ni hatari. Hariho n'imbogamizi zikomeye uretse n'icyo ngicyo, araza gushake narangiza gushaka guteyo yizira hano, ibyo yirirwamo n'ibyo araramo ntabyo uzi wewe uzarira. Cyangwa se umuhungu uraza ugenda ushaka umukobwa iri muri Afrika uzo umara imyaka 5 hanga ataraza, uzarira, usigara ugenda uje guhuna imitsima y'abandi hariya mu mazu y'abandi aho batetse urye ugira gute aho wari gucumbirwa n'umugore wawe. Ako nagasuzuguro men. Niba ushaka gushaka tereta umukobwa wahe wano muri Amerika mukora igikwe cyangwa ima ntagikwe ubombore, ariko ntakwiriye ugende gushaka umugeni muri Afrika n'abageni buzuye hano. Wewe mukobwa uri muri Afrika cyangwa se umuhungu muri Afrika, hano ntabwo ari success ubuzima bwawe, ahubwo ni stress. Nushaka umukobwa uri hano muri Amerika azagutera stress, cyangwa se umuhungu uja kwishura inzu n'umugore akwambika ahera ku rukweto, ikoti, isapo, iki, ntabwo buri umugore, uburi umugore ntabwo buri umugabo. Reka mbivuge gutyo. Ibintu biri very serious kabisa. Umuhungu aragashatse umukobwa wa hano, uragiye muri Afrika uricaye, ntagupagasa, ntagushaka akazi, ufite amaguru n'amaboko, urayica urarambije, undi mwana araje aje gustruggling hano, ntaryama kugira ngo kwishurira inzu akugurira imyenda. Come on man. Ponso kandi bitekerezo uvuga ati se ibyo bintu koko nibyo nk'umuntu w'umugabo koko? Umugore agenda yifate akumenyere inzu, akumenyere buri kimwe cyose, nurangiza unamubabaza ugenda umuca inyuma, uza n'ibindi bintu bitari byiza mu mago,
ngo ngufite umugore hanze imyaka 5 irangira 6 7 ntani erega umugisha wawe n'undi umuntu turatandukanye ntabwo wenda isezerano rya rukundo muzazanwa muri Amerika n'umugore wawe kandi ntabwo ariko ngo isezerano ko ibintu rimeze muzaza muri Amerika ruko umugabo wakuzanye no jecho nabashigikira ni nama gena nabahereza uyu munsi cyangwa se nama gena atangwe cyanje wowe muri Afrika shaka umuntu muri Afrika Imana izabafashiza bazamure kubera ko mwakoze kandi Imana izifasha abifashije kandi gaheza umugisha mirimo y'amaboko yacu ya ni byiza haramutse urukundo nyarwo kugira ngo mugende mushaka niriya muri Afrika na n'uburayi cyangwa se na Amerika ni byiza nabyo ariko banzu bitekerezeho wongere kandi bitekerezo wibaze se ibi bintu koko ngiye gukora ni biki cyangwa uzo nugaruka hangaha uvuye muri Afrika kora igikwe uzitangira kandi ubane n'abatipe babajama mu mageto come on man umuntu umugabo uvuye kora igikwe muri Afrika uje kandi kubana n'undi mugabo muri geto ibyo ntabwo ari byo kabisa I'm very serious kuri ico kintu mugende mwisubireho abahungu iriya babuze abakobwa ngo mu bakobwa bategereje aho muri Amerika ubwo ntabwo ari urukundo mushaka amafaranga y'abandi ntabwo ari urukundo mushaka ifaranga z'abatipe bo muri Amerika urumva izo ngibyo kabisa turabyamaganye mugende muzamukundana iyo ngiyo n'undakundana iyo ngiyo ibaze just imagine wasenze kenshi cyane wiyiriza ubusa ngushaka kuja muri Amerika ngushaka visa ushaka iki none ugeze hano turabona n'ubwene gihugu ugiye usubiyeyo kandi kuja gukora igikwe ngo ugiye kurubuka muri Afrika usize abana hano muri Amerika uzo struggling mu buzima turyama tugira gute nuva no ku kazi ubure no gweza n'amazi ashushe ngo yukumwa umugore uri muri Afrika uwo mugore se ni byiza kumugira muri Afrika ariko just tekereza kandi wongera kandi tekereza ubugiye gukora iki ntabwo ari ngombwa ngo twumvikane kuri kino kintu nta nubwo mbigusaba oya pe ufite uko byumva ariko ndabizi neza ko ari umutundi gufasha nimba ari unafite n'igitekerezo cyo kuja gushaka umugore muri Afrika genda canceling ko ntabwo ari byo uzazana ukubitwa na sino nta nuzakubwira ati sheri bimeze gute kandi ikintu nakongera abantu bose bagiye muri Afrika kuja gushakayo no kwisubiza inyuma mu buryo bw'imitekerereze ndetse no mu buryo bwa financial usanga niba twari imodoka bigenda bijwigira mu muhanda kubera ko nta mafaranga bafite yashiriye muri Afrika shaka umugeni hano baruzuye mubeho neza mugure amazu mugure amamodoka meza ahenze ubuzima bumeze fresh kabisa nda stress akunje kuzana stress muri Afrika ngiye kuzana umugabo muri Afrika ngiye kuzana umugore muri Afrika my friend bizakugora I'm telling you ndabizi ko muri buntera amabuye ariko ndayihanganira rwose kandi ijambo ry'ukuri rirababaza kubera ko runaka byamuhiriye ntabwo ariko nabizaguhira ndagira ubyumve neza nimba byarahiriye runaka ntabwo ariko bizaguhira hari abantu bamaze imyaka 7 6 bica mu mageto abana babagabo gasanga umugabana n'undi mugabo ngo abagore bari muri Afrika kibarakori wenda umuntu nakumva umuntu wamusizeyo birumvikana aba ari umuntu w'umugabo kabisa ariko umutipe wikora akava hano agasorga save the date muri Afrika uri kubabaza uri kudohoka kabisa uri kubabaza abantu kandi uri kubabaza ubuzima bwawe ko nta uri kubabaza ubuzima bwawe ejo bundi azasohoka itangazo ry'uguhuna bagenda babice hano muri Amerika umuntu uzi ko yashatse takurya mu nzu y'abandi kabisa uzugenda urya no mu bandi basore ndabizi mugenda muteka cyangwa se muri ibyo byo ku muhanda ndabizi ko ibyo byo ku muhanda bizava kunzoka ukazwa atara mu nzu y'abandi umugore wari muri Afrika yari kugucumbira akagutekera ibintu biri fresh mu kamera neza ariko uraje gutarama kugira ngo bagucumbire urye ubone kugenda no man think about that ntabwo ari byo cyangwa se gusanga umukobwa asigaye aba mwabo kandi azi ko yashatse ibyo ntacyo bisobanuye shaka umugabo hano barahari mugende mubane Imana ibahereza umugisha wowe muri Afrika shaka muri Afrika mubane n'umugabo wawe Imana ibahereza umugisha mu byare mwororoke mwarangiza buri munsi ngo muraza ngo babasengere ngo babagira gute herega hari nibibazo bimwe byo gusengera n'ibindi bitari byo gusengera ntabwo twosenga umuntu wenyine warifashe urijana muri Afrika
none buri sani uza ngo bagusengere umugabo wazaze azaze gute niwe ugiye kumwishakirayo iyo ushaka hano byaba ari amahoro aho kurifasha byo ushaka muri Afrika kugira ngo umugabo azaze hano urastagorinze tukiryama tukirya ngo bikunde tugisinzira akazi ni danje n'amasomo arakunaniye tukiciga mutunze umugabo muri Afrika n'uwo mugabo utunze ni stress uramuhamagara ngo uri hesheri akubwira ngo ndaryamye nureba neza mu makandi kanya usange ngo ari mu isoko cyangwa se mu bindi bintu bitandukanye stress rero bavandimwe cyangwa se inshuti zanje mwende mwiyambure stress iyi generation turimo bunonaha niyo kwitekereza ukabona ikintu ugatekereza ikintu cyaguteza imbere biteye n'isoni kuvuga ngo warasenze cyane ngo Imana izakuzane mu gihugu warangiza ukasohoka kandi ukadohoka ukakivamo ukiteza stress ngo uzabagore n'iki hano hari abana beza muri kubasiga mukare ushaka iki muri Afrika waba uri umukobwa waba uri umuhungu ufite ikibazo iyi ni part 1 icyo uvuga muri comment navuze ntabwo ari ngombwa tubyumve cyo kimwe ariko ndabizi neza ko ari umuntu ndagufasha nimba ufite mindset kuzaje gushaka muri Afrika siba siba kabisa nimba uri umusiribateri uri hano wari ufite kuja gushaka muri Afrika siba daze ni mara nimba uri umuhungu cyangwa se nimba uri umukobwa hano hari abasore beza hari n'abakobwa beza mushobora kuvuga ibintu neza bikagenda neza mugashakana pana kuzamwirwa mutesa stress na pastor w'abandi ngo baze mu basengere umushaka ngo amaviza ngo mushaka iki oya iyo ni stress witeje rero tampamvu kuza hari ngo muzagenda mutesha abandi abantu mutwe pastor kumwe n'umugore wiwe bariturije ariko ikibazo cyawe kikabaraza ku ijoro muheza abandi abantu amahoro bazabaryama basinzira tagire umuntu uzarara ijoro ku kibazo cyawe ngo gusengere ngo urabona ngo umugabo ngo yakunaniye ngo umugore ngo yakunaniye ngo ntakicitwara neza niwe wabyiteye kubone rero utarashaka muvandimwe widohoka ta save the date muri Afrika ta save the date muri Amerika uri mutabana n'umugore wawe ko niko kwiyambura inani stress utekereza ibintu byabateza imbere apana gutekereza nk'abantu come on man muri gutekereza nk'abantu muri gutekereza rivers mutekereza muje imbere apana gusubira inyuma ushaka kwega gusa mukwega timwareranwe relationship kuri internet ngo mwahuriye kuri Instagram muniki muzarira kabisa ibyo bintu ndabihanangije kandi ibyo bintu mugenda mu bikatire ta save the dates umugabo uri muri Afrika ta save the dates umukobwa uri hano muri Amerika ni stress uzabugiye kwiteza kandi cyane abantu batuye muri Amerika uzapagasa wishura amazu wishura abandi bagabo ibirato n'amapantaro uri hano I'm telling you the truth man uzabereza amadolari nurangiza kuyohereza undi mugabo naza mu rugo umugabo azaka amafaranga aje kugura inkweto n'amakoti we tekereza kandi men kandi nimba utanabyumva birakureba ariko umunsi muzarira uzaba uri kurira wenyine kandi tugateze undi mupasiteri urusaku ngo umugabo wawe ngo yakunaniye cyangwa se ngo umugore yakunaniye niwe byiteye niwe wananiranye wenyine icyakujanye muri Afrika nguze ngo mari imyaka 5 mutari kumwe n'uwo mwashakanye izo stress uzazimenyere ntukaje gusumba abandi bapasiteri abandi abapasiteri ntibakirya muri Amerika ngo ari gusengera ngo amaviza ababyeyi bararushe erega nkivuze ngo urashatse uva mu rugo iwanyu mukagenda ukaje nyine bakagweza n'umugisha ariko urashatse usa kandi ubaye mwanya ibihe byose imyaka ingahe n'ingahe oya ndabwo ari byo mugende mwisubireho nijo bivuze ni muntera amabuye muyatere tacari buntware kabisa ariko inama je nababwira mugende mwisubireho mutekereze ibintu byabateza imbere apana gutekereza inyuma usanga umutipa amaze imyaka 5 hanga ntakintu afite taco ukorera iki akorera umugore nguri muri Afrika n'iki n'iki aha niba uri hano abana fata umufungo wawe neza utegura umwana hanga umushira mu mago tubashigikira tunabatwererera kandi part 2 tuzavuga ko abana ndaza kumva ama commentaire abavamwe kabisa ndayategereje fo n'amabuye mu batera njewe
ndayategereje kabisa, mutere ko mushaka. Hazagira mutazongera gutwerererwa abantu bagiye muri Afrika bakabihorera kabisa, kubera ko mubwiye ni ibintu bitumvikana. Usimbutse abahungu ahangaha ijana ryose ibyatsi byose ugiye ushaka umugore muri Afrika, ugatambuka igishigo cy'abakobwa ahangaha ugiye ushaka umugore muri Afrika. Man, ibyo bintu ntabwo ari sawa. Rero murakoze cyane mwa muri kumwe na Mutware Bienvenue kuri EMB Entertainment Show. Ubwo mukomeza mudukurikirane kandi mukore subscribe na share, kino kiganiro ntikigucike. Ndabizi neza ko ari cyumugisha kandi kizakugirira ingirakamaro mu buzima bwawe hejo hazaza ndetse n'uyu munsi wa none. Murakoze cyane, Imana yaza umugisha.